11. Twumve icyo Imana itubwiye. Imbere yawe Mana niho mbonera amahoro, ibyari imisozi bihindura amataba, nakugwa neza naguhimbaza Mukiza. Imbere yawe Mana niho mbonera amahoro. Nakugwa neza ndaguhimbaza Mukiza. Imbere yawe Mana niho mbonera amahoro. Imbere yawe Mana niho mbonera amahoro, ibyari imisozi bihindura amataba, nakugwa neza naguhimbaza Mukiza. Imbere yawe Mana niho mbonera amahoro. Imbere yawe Mana niho mbonera amahoro, byari imisozi bihindura amataba, nakugwa neza ndaguhimbaza Mukiza. Imbere yawe Mana niho mbonera amahoro. Haleluya. Imbere y'Imana niho tubonera amahoro, ibyari imisozi Imana ikabihindura amataba. Imbere y'Imana niho tubonera gukira uburwayi. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi turatahana amahoro mu izina rya Yesu. Uyu munsi turatahana ubutabazi mu izina rya Yesu. Tugiye kumva ijambo ry'Imana ridasanzwe, ariko nagira ndakubwire ngo uyu munsi uraharonkera amahoro mu izina rya Yesu. Amen, amen. Banze wugurure umutima wawe, tugiye kumva ijambo ridasanzwe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Hari abantu basamara iyo ijambo ritanguye kuvugwa bagategwa n'abadayimoni, ariko nagira nkubwire ngo ijambo n'ubuhanuzi budasanzwe, n'ubuhanuzi ku bugingo bwawe, n'ubuhanuzi ku muryango wawe. Reka tubanze dusenge Imana mbere y'uko umusomyi atubwira ijambo. Banza ubwire Imana ati: Imana, ibyo samaza byose kugira sinumva ijambo ryawe, mbanje kubyigizayo. Imana ishimwe cyane. Imana ibanze yigize hirya abadayimoni bari bahagaze ku bugingo bwawe, abadayimoni bari bahagaze mu mbavu zawe, batagomba ko uyu munsi umutima wawe uguruka, batagomba ko ubwenge bwawe buje mu bihe by'Imana. Abadayimoni bagomba ko ubwenge bwawe buguma mu biganza by'abadayimoni. Turagomba kubanza kwirukana abadayimoni, turabanza guhamagara abamarayika b'Imana baba aribo babanza kugukikiza mu izina rya Yesu. Tuzamuke mu izina rya Yesu. Mana Data twese uri mu ijuru, Mana y'amahoro, Mana y'imbabazi, Mana ukora ibikomeye, wewe wemeye ko tugera muri iki kibanza, wemeye turagera hano hantu si kubw'imbaraga zacu, ariko no kubw'imbaraga zawe. Tugiye kumva ijambo rikomeye cyane. Turahamagaje ubwiza bwawe mu iri torero, turikanye abadayimoni bo gusamara, turikanye abadayimoni bo gusohoka, turikanye abadayimoni bo guhinyura, turikanye abadayimoni bo guca imanza, turikanye abadayimoni bo gupinga. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Oh, turatamuje impemu z'abarozi, turatamuje impemu z'abanyamarebo, turatamuje impemu z'ibisigo. Rabashize amano Jose, tutayireva. Reka mpemu yaramanuke, reka ubushobozi bwuzuye hano hantu. Buri muntu wese aboshwe abahoke mu izina rya Yesu. Mana ugendagende hano, Yesu reva amano Jose. Ubushobozi bw'umwijima turabwase, turasohoye mpemu mbi mu izina rya Yesu. Uwiteka Imana ugira neza. Baba katika jina Uhoraho turaguhamagaye Mana, reka abantu buzure mpemu yera, reka abantu buzure ububasha bwawe, reka mpemera dudubize muri twebwe, reka Mwami twongere kuzigira inzara n'inyota yo kumva ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Turahamagaje ubwiza bwawe, turatamuje abadayimoni mu izina rya Yesu. Abadayimoni bashungereye ubwoko bwawe batagomba ko bataragwa, turabirukanye mu izina rya Yesu. Umuriro w'Imana, ubwiza bw'Imana, onevazidetaya, oh ridesetepaya, rimashesedekayimano, zeterebasha. Tuguhaye kaze na karibu kubw'ijambo ryawe rigiye kuvugirwa hano hantu. Buri muntu wese agiye kuryakira n'umutima uciye bugufi umenaguritse, maze rimugire ikimasi muri we. Usaba ukoze mu izina rya Yesu, natwe tuguhaye kaze na karibu. Amen. Kaze na karibu mukozi w'Imana. Haleluya. Amen, amen. Amen, amen. Ijambo ry'Imana, ijambo riryoshye cyane. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen. Haleluya. Ijambo riragomba ko tugira urukundo bene data. Imana ishimwe cyane. Kandi ukomeze kugoroka mwene data. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen. Iri jambo ni ijambo ryawe Uhoraho yashatse kwigisha uyu munsi. Imana ishimwe cyane. Amen, amen. Oh, Imana irabona umutima wawe, kandi Imana irabona ubugingo bwawe. Imana yabonye icyo dukwiye gusangira uyu munsi. Yesu nashimwe cyane. Imana yari yateguye ijambo uyu munsi igomba kugaburira ubuzima bwawe. Amen, amen. Kenshi iyo umuntu atagira ijambo, ataze yakira ijambo ry'Imana, akunda kuba igikuri mu buryo bw'impemu. Yesu nashimwe cyane. Ariko twagira ubuntu n'Imana, Imana iduha abakozi b'Imana batoranijwe n'Imana, batatoranijwe n'abana b'abantu. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen. Haleluya. Ariyo mpamvu imbizi z'amazi y'ubugingo zama zidudubiza muri twebwe, hakaza ijambo ry'Imana rikavugira hagati mu itorero muri mwebwe, kugira ngo mukomeze kwaguka mu buryo bw'impemu. Yesu nashimwe cyane. Kugira ngo ukomeze kwaguka, ukomeze kumenya icyo Imana ikunda n'icyo yanga. Haleluya. Amen. Hari ikintu wumvise mu ijambo, Imana irafite ibyo ikugomba ko, Imana hari ibintu igukeneye ko, hari n'ibindi Imana igomba kuvamo. Haleluya. Mugiranire urukundo bene data. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen. Mugiranire urukundo. Iki gihe abantu benshi nta rukundo bakigiriranira mu itorero ry'Imana. Haleluya. Hari abantu usanga mu itorero ry'Imana atarukundo bagiranira, ugasanga ni urusaku gusa, ugasanga ni uguhinyurana, ugasanga ni ugucanira imanza. Ariko najya ndababwira ngo Uhoraho mwebwe aragomba ko mukomeza kugirana urukundo nk'uko mwabitanguye. Imana ishimwe cyane. Imana iragomba kubavomerera, Imana iragomba kubasukamo ubundi bushobozi, Imana iragomba kubasukamo izindi mbaraga. Imana ishimwe cyane. Imana iragomba kubasukamo ubundi buntu bwayo. Haleluya. Amen. Iyo umuntu afite ubuntu bw'Imana ageze mu kibanza kirimo abadayimoni, ahita abimenya bivanye n'ubuntu bw'Imana buri muri wewe. Yesu nashimwe cyane. Ndagomba ngo uyu munsi umuntu yageze muri kino kibanza, Imana imuhe ubuntu bwayo bube muri we. Haleluya. N'uwaje adendebukiwe acitse intege, turagomba ngo uyu munsi uhoraho ubuntu bwayo. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Yesu nashimwe cyane. Ijambo ry'Imana riraryoshye kandi riratabara kandi rirabohora. Imana ishimwe cyane. Iyo wumvise ijambo ry'Imana warisize ku mutima wawe ukaryizera, wari ufite uburwayi buhita bukira. Iyo wumvise ijambo ry'Imana ukaryizera, wari urwajije mu muryango bahita bakira. Cyangwa ari ikintu wari ukenye, cyangwa wari ukenye impemu yera. Hari igihe umuntu agenda ata mpemu yari afite muri we, bivanye n'ibiharimo, bivanye n'ibihe amazemo iminsi. Ariko nagira ngo ubwire ngo nshuti, ibihe umazemo iminsi byakumaze imbaraga z'Imana, turagomba kubimara imbaraga. Haleluya. Bijya bihe umazemo bimaze iminsi bikumara imbaraga, turahamagara Data twese ari mu ijuru. Uyu munsi Imana irabimara imbaraga mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana imara imbaraga abadayimoni bamaze iminsi bakugendera hejuru yawe, abadayimoni bamaze iminsi bagendera Niyo bimara imbaraga, amafaranga niyo bimara imbaraga. Yesu nashimwe cyane. Ariko najyana kugira ngo ikintu kimara imbaraga abadayimoni ni isengesho, ni ukwizera no kwihana no kugororoka. Nicyo kintu cyonyine kimara imbaraga abadayimoni. Haleluya! Imana ihita iza ikavuga ngo wa mudayimoni we uri kurandonderera umwana uri imbere yanjye. Haleluya! Imana igahita ibimara imbaraga. Haleluya! Hari abantu bamaze iminsi abadayimoni babamara imbaraga, ariko uyu munsi bagomba bamagwa imbaraga n'ubushobozi bw'Imana. Haleluya! Uyu munsi Imana irabamara imbaraga b'abadayimoni. Ayidatayive. Haleluya! Tanga ugira ibyishimo mu mutima wawe, uvuge ngo hari Imana ije kumara imbaraga abadayimoni bariko barangenderera ko. Yesu nashimwe cyane. Amen. Ni igihe cyo gusuzugura abadayimoni, abadayimoni bakagusuzugure kandi ukemere ko abadayimoni bakugenderera ko. Yesu nashimwe cyane. Imana yakira kwa kandi igatabara, kandi Imana yakira kiza. Nta gihe na kimwe Imana yigeze ikuraniriza abasabyi bayo ubusa. Nyamba Imana yakuzanye hano hantu nuko Imana ifite icyo yaguteguriye ku buzima bwawe, nuko Imana ifite icyo yateguye uyu munsi ishobora kuguha, kandi Imana yatanguye kuduha. Imana ishimwe cyane. Imana yatanguye kuduhereza, nutasamara uyu munsi uratanga izindi mbaraga zo mu ijuru. Haleluya! Uyu munsi abarozi baraza kukubona, babandi zangage zikwihenda ko ziza gusanga wuzuye ubwiza bw'Imana wakaka. Haleluya! Yo batanguye kubazanya ngo bagiye mu bapfumu. Imana ishimwe cyane. Ariko babwiye ngo senga Imana ikomeye. Yesu nashimwe cyane. Hari imbaraga Imana igomba kuguha zo kugendana muri uku kwezi kwa gatatu. Hari imbaraga Imana igomba kuguha zo kubana nayo muri uku kwezi kwa kane tugiye kwinjiramo. Yesu nashimwe cyane. Imana irahabaye ukwezi kwa mbere, irahaba n'ukwezi kwa kabiri. Uyu munsi ubwira Imana ngo mva Mana, ndagomba ubushobozi bwa muri uku kwezi kwa gatatu, ndagomba gukandagira abadayimoni. Haleluya! Ubwira Imana iguha ubushobozi mu bwakire mu izina rya Yesu. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Iyo umuntu afite ubushobozi muri we, amen amen, ararwara indwara y'umusonga, yahamagara Imana ikamwumva, abadayimoni bagahita bahunga mu izina rya Yesu. Yesu nashimwe cyane. Urafatwa n'umutwe, abadayimoni bari bazinguye umunsi turamurangije, ariko wagenda imbere y'umukozi Imana agusengera ugahita ukira mu izina rya Yesu. Yesu nashimwe cyane. Kubera wizeye Imana, kubera utifadikanije n'ibigirwamana. Yesu nashimwe cyane. Mwari mubizi hari abantu usanga basenga, ariko ugasanga basenga Imana zibiri, ugasanga baraja mu bapfumu, ugasanga bararaguza. Ariko tweho abana ba hano mw'iri shengero Imana yaraduhezagiye cyane. Haleluya! Ntabwo twibangikaniza n'ibigirwamana, twamenye Imana yacu yonyene. Yesu nashimwe cyane. Mukozi Imana avuga ngo jewe nuko nziyonja, ariko batazi iyo baja baragowe. Yesu nashimwe cyane. Hari abantu muri iki gihe bari ngaha mu isi y'umwijima batazi iyo bariko baraja, bibereye mu bitagira ikimazi, babona umenga ni inyungu ku buzima bwabo, ariko ata nyungu irimwo. Yesu nashimwe cyane. Bakabona mwebwe abana b'Imana, bakabona umenga nimwe mwazimiye, mwapfuye, atacyo muzavamwo. Ariko najyana babwire ngo ni mwebwe mukomeye cyane. Haleluya! Haleluya! Mwebwe mwamaze kumenya Imana, ni mwebwe muri abakomeye. Kandi najyana babwire ngo n'abajya bari mu isi y'umwijima, impamvu n'ubu bigikunda ko bahema ni ukubera mwebwe mubasengera iminsi yose. Haleluya! Yaba atari mwebwe mubasengera ibihe byose, hari abo baba byamaze kurangira ku buzima bwabo. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Nshuti, ntusubire kwiganyira, ntusubire kwihebura. Imana yakira kwa kandi igatabara, kandi Imana yakira kuzi. Amen amen. Imana yakira kuzi, irakuzi ukiri mu nda kwa so na nyoko, ukiri urusoro. Imana yari ibizi ko uyu munsi uzaba uri hano hantu. Imana ishimwe cyane. Imana yari ibizi ko uyu munsi uzaba uri umuririmbyi. Imana yari ibizi ko uzaba uri umuvugabutumwa. Imana yari ibizi ko uzaba uri umusenzi. Imana yari ibizi ko uzaba uri kurakora ibikorwa by'Imana mu ngoro yayo. Imana yari ibizi ko uzaba iki gihe wisonzesha, uhamagara Imana. Haleluya! Ntabwo Imana yabimenya ari uko wamaze kuvuka, ariko Imana yabimenye utaranabaho. Haleluya! Wumve ko Imana yakumenye kuva kera. Yesu nashimwe cyane. Imana yakumenye n'abarozi batarakubona. Haleluya! Niyo mpamvu abarozi ntabwoba bo gutera, niyo mpamvu abadayimoni ntabwoba bo gutera, kubera Imana yamenye ubugingo bwawe, imenya n'icyo uzaba uri uyu munsi cyangwa n'icyo uzaba mu mwaka uza, yakimenye kera. Haleluya! Kandi hari ibintu byinshi Imana izi ku buzima bw'abadayimoni bataramenya. Amen, amen. Hari umugisha Imana yaguteguriye ishobora kuguha uyu munsi atana umwana w'umuntu awuzi, n'aba badayimoni baguhiga ataho bazi. Haleluya! Icyo ni ikintu gikomeye cyane ukwiye kwishimira, ukavuga ngo nubwo ndi muri ubu buzima hari umugisha Imana yanteguriye atana umuntu n'umwe awuzi. Haleluya! Umugisha wawuzwi n'Imana yonyine. Yesu nashimwe cyane. Haleluya! Hari umugisha uzwi n'Imana. Imana ishimwe cyane. Imana ariyo yaguteguriye umugisha, wowe ukomeze kugororoka gusa, ukomeze gukiranuka, Imana izakugirira neza. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen. Turi mu bihe byo gusubizwa n'Imana, turi mu bihe byo gutabagwa n'Imana. Abiringiye Imana ntabwo bazigera bakogwa n'isoni, ariko twabonye abiringiye abana b'abantu birangira babakojeje isoni, ariko wowe wiringiye Imana, haleluya, ntabwo uzigera ukogwa n'isoni. Rero ibihe ntibikumara imbaraga, ibihe bibi ntibikumara imbaraga, ahubwo ibihe bibi wambara izindi mbaraga, wambara ibindi bigwanisha. Haleluya! Niyo mpamvu ufite ibigwanisha bitatu, ugeze mu bihe bibi ongereza ibindi bigwanisha, ugire ibindi bigwanisha ukwize n'ibigwanisha 10. Haleluya! Amen, amen. Iyo umuntu afite ibigwanisha abadayimoni baramutera akanesha mu izina rya Yesu. Impamvu ubona intambara ucamo ugenda uzinesha ni ukubera ufite ibigwanisha by'Imana. Haleluya! Amen, amen. Ni ukubera ari ibigwanisha ufite, ni ukubera Imana yaguhaye ibigwanisha, ibigwanisha ugendana muri wewe ni ukwizera no gusenga. Haleluya! Reka uyu munsi Imana ikongereza ibigwanisha, Imana ikongereza izindi mbaraga. Ku kwezi kwa gatatu abadayimoni tuzabajya bwa mutsima, baratwihenze ko hari imitego bateguye, ariko natwe ijuru ryaraduteguriye ibigwanisha. Haleluya! Imana yaguteguriye ikigwanisha, naho abadayimoni bazi ko bagiye kurangiza ubuzima bwawe, ahubwo ni ugiye kubarangiza mu izina rya Yesu. Icyo babakwimbiye Imana iraje kukibashiramo. Haleluya! Amasanganya baguteguriye Imana igiye kuyabasubiza ko kubera Imana iduhaye ibigwanisha. Haleluya! Rabashize Imana Jose, turafite Imana ituvugiye ku murango nijoro, turafite Imana idusengera uko bukeye n'uko bwije. Haleluya! Amen, amen. Haleluya! Imana kiradukunda. Yesu nashimwe cyane. Imana igomba kuduha ibigwanisha, Imana igomba kuguha ibindi bigwanisha, Imana igomba kuguha ubundi bushobozi batamenyereye. Imana ishimwe cyane. Hari igihe bari bamenyereye bazi ngo uvyuka gusenga mu gatondo gusa, ariko bagiye kumva basanga usenga saa 9, basanga saa 8 uri kurasenga. Hari isaha bari baramenyereye ko wahora uvyukiramo gusengera, ariko bagiye gutegereza basange bateguye ko bagutegera kuri ya saha bari bamenyereye. Kumva Imana yaguhaye andi masaha usengeramo. Haleluya! Basange imitego y'abari baguteze yamaze gucika mu izina rya Yesu. Haleluya! Haleluya! Hari abantu Imana ije guha imbaraga zo gusenga, hari abantu Imana ihinduriye amasaha yo gusenga, hari abantu Imana ihinduriye. Haleluya! Abadayimoni baramenyereye amasaha yawe, rabashaye Imana, ariko Imana iguhindura ayandi masaha. Haleluya! Imana ikuye ubunyantege nke, Imana ikuye itiro, Imana ihinduye amasaha, amasaha yo gukubita abadayimoni. Hari amasaha baba bakwinyegezamo bakagukorera ko, ariko ariyo masaha urayabatse, ni wowe ujya uyahagararamo, ujya utanguye kubaturira. Ayiwe! Talebo shayimano, Festina paye. Haleluya! Mwakira ubushobozi. Haleluya! Haleluya!. Dukora amasengesho y'umunsi umwe, bana bari bafashe andi masengesho, ariko Imana nayo ikongereje andi masengesho. Imana ishimwe cyane, iguhaye andi masengesho. Ayiwe levaya. Hari abantu bakunda gukayigwa n'amayesitoma, bitakunda kubafata amasengesho, ariko Uwiteka awumviriza uko avuganye nawe, aguhaye ubushobozi bwo kuyafata. Haleluya. Aha abadayimoni barakumenyereye, uyu munsi bagiye kuhakubura. Hari imbaraga z'Imana zururutse muri wewe. Haleluya. Yarabashayimano. Haleluya. Abadayimoni bagiye kukubura. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen. Mana ishimwe cyane. Haleluya. Amasaha bari bamenyereye, bumvuye kubasenga bakaza gutega, wasenga Imana ikarunga kumugisha, bikanga umugisha ugushikira. Kumba abarosi baramaze gufata isaha yawe, ariko nagenda kubwira ngo Imana irabacanze, bigiye kubacanga. Haleluya. Izanye ayandi masengesho mashasha muri wewe, izanye iyindi mvugo shasha muri wewe. Haleluya. Imana ihinduye akanwa kawe, akanwa kawe kagize umuriro. Elebasha Imana, Imana ikagize umuriro. Haleluya. Zamura icyubahiro cy'Imana, tuzamura icyubahiro. Haleluya. Zamura icyubahiro Imana, ngo icyubahiro ni cyane, ni icy'Imana. Haleluya. Lebasha Imana, Imana ishimwe cyane. Haleluya. Amen. Birabacanze mu izina rya Yesu, birabacanze mu izina rya Yesu. Barabagutegera ugiye kuryama ugasenga isengesho ritonya cyane, bari bazi ko amasengesho yawe yayo kuja kuryama gusa. Imana ishimwe cyane, ariko hari ayandi masaha Imana isanye yo gusenga mu ijoro. Yesu nashimwe cyane, ngo bazaguma batunye barindira yayandi yo kuryama gusa. Kumbe Imana nayo yazanye andi masaha, bama bibaza ngo babirangije, kumbe nawe mu ijoro Imana ngo yakuvyuye. Bimwe bakoze muri aya masaha bari bamenyereye, ucyo ubikura. Haleluya. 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 Amana. Haleluya. Haleluya. Lotelabashahima. Amena. Putereva. Imbaraga z'Imana, ubwo ni ubushobozi bw'Imana. Zo ni imbaraga z'Imana, zo ni imbaraga z'Imana, zo ni imbaraga z'Imana. Shakira imbaraga z'Imana, shakira ubushobozi bw'Imana. Imana iguhinduriye amasengesho, kubera ko abarozi barayamenyereye, noneho Imana irahinduye. Haleluya. Lobeshayo ayiradotayireva seterebandoshese tutayireva. Haleluya. Imana irahinduye, Imana irahinduye, Imana irahinduye. Haleluya. Imana iraguhinduye, uvyakire mu izina rya Yesu. Imana irabihinduye. Haleluya. Umve ko Imana ibihinduye. Isaha yawe abadayimoni barayimenyereye kandi barayifashe. Niba uri kubasenga ijwi ntiriduka. Yesu nashimwe cyane. Ukibaza ngo mbega kubera iki iyo ndiko ndasenga bitazamuka, ukibaza impamvu ukabibura. Kumbe n'abadayimoni bamenye isaha yawe. Imana ishimwe cyane. Rero uyu munsi Imana ihinduye amasaha. Haleluya. Iguhaye ayandi masaha abadayimoni batamenyereye. Amen, amen. Bo bagiye gutindira kuri ya masaha nyene bari basanzwe bazi, na Imana nayo yazanye ayandi masaha batazi, kubera Imana ni nyabwenge. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen. Hari abantu umunsi batahanye amavuta, Abataje barahomvye. Hari abantu batanye ibibogaboga muri bo, amasengesho agiye kududubiza. Haleluya. Ngo yahora acika mu kanwa kanyu, bamwe bakumva isoni bakibaza ngo mbega tuzaturikira imbere y'abakozi b'Imana gute? Ariko Imana irambwiye ngo mva, yumvise ugutaka kwawe, yumvise kurira kwawe, yumvise ukuboroga kwawe, ibonye amasaha abadayimoni bari baragutegeye ko Imana irambwiye ngo irayahinduye, iguhaye yandi masaha batamenyereye. Rapaya zekaya, hari imbaraga z'Imana zurukanye amasaha yo gusengeramo abadayimoni batazi. Imana ishimwe cyane. Ntuze gukangwa n'ibyo, umenye ngo Imana yazanye amasaha yo gusengeramo abadayimoni batamenyereye. Yelefesa ayidotayiramano. Haleluya. Kandi ayo masaha Imana iguhaye abadayimoni batamenyereye, niko n'ibindi bintu, hari n'ibindi bigiye kwikora kubwo kugusenga kw'amasaha abasi batamenyereye. Hari ibintu bigiye kwikora Imana ije gukora, hari imisozi igiye kubomagurika kubw'ayo masaha ugiye gusengeramo abadayimoni batamenyereye. Izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Imana icagagura ibiziriko abadayimoni baguteze. Imana ishimwe cyane. Imana ikuye imisaraba, irashinguye ibiheko imbere yaho ubaye. Haleluya. Yarabashaya, irabishinguye kubera amasaha abonetse. Haleluya, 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 haleluya. Ubwiza bw'Imana aho bugeze biramenyekana. Ayidasayima. Amen, amen. Yesu nashimwe. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Hari byinshi bagutambukirako, ariko uyu munsi Imana irabikuye kubera amasaha uhawe batamenyereye. Yesa imanoje tutareva menajo sidetaini reboshayimano sekarabashakahe rodetayireva. Uhoraho hari abantu akuye kwingwa muri iki kibazo. Tayirinavasete tutayineneva roteze keremano zetaya setutayineneva sidetayine. Hari abantu Imana ikuye ko reboshayimano, Imana ikuye ku rupfu. Dotaya reboshayimano nezetayine. Hari abantu Imana ikuye ko kwinjira ibitaro mwari no torero revasidetayine. Hari abantu bagiye kwinjira ibitaro, ariko Imana irambwira ngo irabimanye, kandi irabimanye, kandi irabimanye, irabarinze kwinjira ibitaro. None vasidetaya. Hari abantu bagiye kurwara kanseri mu mabere, none bashayimano. Imana irambwira ngo ntibakiye gutabarwa. Hari abantu bumva imisonga, baza bumva utuntu tw'udusongasonga, ngo nimwakiye gukira amaboko bw'Imana, nimwakiye gukira, nimwakiye gukira, akira gukira, akira kubohoka, akira kubohoka. None vasidetaya mando. Imana irambwira ngo amezi atatu, kwezi kwa gatatu n'ukwa kane n'ukwa gatanu, irambwira ngo irabarinze kandi irabatabaye kandi irabagwaniriye. Abafite ubwoba bw'impfu, abafite ubwoba bwo gupfisha, onabashayamano, Imana irabibutse, Imana irabagwaniriye. Lene setereleva, ngo nimwakiye gutabarwa kandi mwakiye gutabarwa. Imana irambwira ngo hari abantu bari hano mwari no torero bariko bashaka ibintu by'ingendo zekereboshayaraba zekeremano. Abantu bamwe bifuza kuja ariko uburyo bwase babuze uburyo. Yelode fayimano. Imana itanze uburyo, Imana itanze ubwo buryo, Imana itanze amafaranga. Imana irambwira ngo abantu babuze amafaranga yo kuriha inzu, ngo irabarahiye inzu, irarisha inzu, irarisha inzu, dotayirore, irarisha inzu, irabarihiye. Tutaze konebo, tutayize karabano, tutayeneva mina jasidetayini. Yegome, hari abantu Bafite ibibazo mu kazi nane zatayi vaside kahini. Mana yambwiye ngo mva muri ako kazi kawe hari ibintu Imana ihinduye. Ye ti yabo sida tayireva ngo hari ibintu Imana ihinduye mu kazi kawe. Mwakiye guhindurirwa mu kazi. Tutarebo shayimando ngo nimwakire gutabakwa. Hari abantu bagwajije abana. Tutazekerebo shayimando uzete. Rabo sida tereva mando shose. Mana yambwiye ngo abo bana bakijije. Werebo shayimando. Hari abantu bafite abana bagwaye ngo ntibakire gukira abo bana. Tulevo sida tayimando shose. Umva ngo murakize abagwaye. Tuterebo banikijije mu gahanga abantu bagwaye mu gahanga none lebo shize de payimando mu gahanga murabohotse ngo murabohotse uwari ari kumwe namwe ngo murabohotse mu gahanga. Tuterebo shize nonova menele de sida tayine. Bana yambwiye ngo ku abaririmbyi bari hano hantu yegome satani ngo ariko bayiga bateze ubunyantege bamwe ngo batanguye gusambuka ariko Imana irambwiye ngo mva ibikuyeho yabo shayimando ibahaye imbaraga niko avuganye namwe ngo akire amavuta. Satani ariko abagirira ishari abaririmbyi ikorari hano umviriza Uwiteka aravuze ngo azanye ubushobozi kuko ikorari yayo satani agomba kuyisambura ariko Uwiteka arayubatse ubugira kandi. Lebo shize lebo shayamando. Kandi Imana irambwiye ngo hari n'abandi baririmbyi gereza. Lebo shayamando. Sekerebo shayamando. Irambwiye ngo hari abaririmbyi gereza hano hantu. Hari abaririmbyi Imana igiye kuzana. Imana irazanye abantu ngo nimuhumure ibimaze n'imisozi mu itorero ryayo. Imana iraje kubisobanura. Kandi Imana iraje kwirihira, ije kuriha ingoro yayo, ije kuzirariha amafaranga, izayariha amafaranga y'ingoro yayo. Imana ije kuzirariha ngo nimwatiye guhezagirwa, nimwatiye gutabarwa, ngo Uwiteka ari kumwe namwe kandi ababereye amaso. Hari abakobwa Imana irinze gucikira hano hantu. Tonevo zetayireva. Hari abakobwa bagomba gucikira arivesayimando ariko Uwiteka arasa agasuzuguro, arasa agasuzuguro kubw'umukozi wayo yatoranije ngo nimwakire amamariyaje. Uwiteka niko avuganye namwe ngo nimwakire kurya no kunywa muhage. Imana ibabereye maso. Hari ubushobozi Imana isutse hano w'amasengesho y'umwungere mukozi w'Imana. Imana yayabonye kandi ije kubagirira neza. Amen. Tarabashize nebosayimano. Tuleboshaya leboshize tekerebo. Tutayireva turasohoye abarozi umurozi hano toka levasida taya turasido payamano turamusohora natakizwa pfa mu izina rya Yesu. Ayiwe haleluya haleluya natakizwa apfe apfane n'uburozi bwiwe leboshize de paya. Turasabye ubudahangarwa ayiwe, turasabye uburinzi, turasabye uburinzi Baba katika jina zetere Yes, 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 yes. Reka ubushobozi bwawe bwongeye kuja ku rugi. Imana ishobora byose, abamarayika bawe bahagarare hajya hantu. Uwiteka Imana ishobora byose, urakoze Mana. Haleluya, amen, haleluya, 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 haleluya. No level sign. Amen, amen. Haleluya. Iyo uvuze amen ni kuzimu bahita bavyumva. Haleluya. Bagahita bahunga. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen. Haleluya. Utari umurozi uri mu itorero ry'Imana kuvuga amen ntacyo bitwaye. Yesu nashimwe cyane. Uko n'ibihe abarozi baba barakugendeyeko, uko uvuze ngo amen, hari ukundi kuntu Imana ikwagura muri wewe. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen, haleluya. Abantu bafite ababo bagwaye, ni ukuri Imana yabakijije. Hari abantu bari hano mw'iri torero bafite abantu bagwaye, Imana irabakijije, irabakijije. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ugiye kumva bakize, kuko Imana yabyumvise kandi yabibonye. Yesu nashimwe cyane. Imana si umwana w'umuntu ngo abeshe, Imana ntizibeshya, kandi Imana irakundana cyane. Yesu nashimwe cyane. Hari izindi mbaraga Imana iguhaye. Haleluya. Hari ayandi masengesho Imana iguhaye. Yesu nashimwe. Amen. Aho bari bakumenyereye so bagiye kugusanga. Yesu nashimwe cyane. Nyamara bari bamenyereye usenga amasengesho ya saa 2, saa 3, ubu bagiye kumva saa 8, saa 9, saa 7 mu gatondo. Ugiye kuza urasohoka ubanje gusenga, pana kuza urasenga uri hano gusa. Haleluya. Ukaka umuriro, ukuzura imbaraga uri hano, washika muhira imbaraga z'abadayimoni zakumenyereye zigaca zikumara inkomezi. Ariko nagira nkubwire ngo hari imbaraga z'Imana, amen, amen, zurutse muri wewe. Haleluya. Ugiye kuza urasenga. Haleluya. Amen, amen, amen. Iyo twagiye mu nzu y'Imana tumanitse imitima, tujanjaguye imitima yacu, Imana ihita iduha izindi mbaraga. Haleluya. Imana ihita iduha izindi mbaraga, Imana ikaduha ubushobozi. Yesu nashimwe cyane. Amen. Abasi bacu bagahita bamaramara, bari bazi ngo ni ugiye kumaramara, ahubwo bakaba aribo bateterwa. Haleluya, haleluya, amen. Gusenga Imana niho nasanze hari ubutunzi. Yesu nashimwe cyane. Iyo usenga Imana ugororotse, Imana iraguha ibyo ushaka. Yesu nashimwe cyane. Iyo usenga Imana ukiranutse, Imana iguha umugabo mwiza, ikaguha umugore mwiza. Haleluya. Imana ikaguha inzu nziza. Amen. Abajene mwakira abagabo beza. Haleluya, amen. Ntabwo tuzamatungo ku gikombe cy'abadayimoni. Yesu wacu yaranesheje, yaranesheje urupfu nyakuzimu. Imana ishimwe cyane. Ntusubire kwibaza ngo uzagume unywera kuri icyo gikombe cy'abarozi. Ayiwe, hari igikombe cy'amaraso. Amaraso ariyo amaraso Yesu yavuye ku musaraba. Uyu munsi nicyo tunywera ko turiko turanywera ku gikombe cya Yesu. Haleluya. Ngo Satani yari umumarayika mu ijuru, ngo yari akomeye cyane, abona ivy'Imana iriko iradutegurira. Amaze kubibona atugirira ishari, ava mu ijuru aza mu isi, aravuga ngo ngiye kunywa ku baganza, ngo baze baranywera ku gikombe cyanje. Haleluya. Yesu nawe arabyihoza, aravuga ngo ntibishoboka. Amen. Aravuga ngo ntabwo bazanywera ku gikombe cyawe, ngo je ndiho. Yesu atarama aritanga, ariwe ndiho turiko turasenga, ataraza mu isi, aremera, arabambwa, aracumukura, ngo ave amaraso n'amazi. Uyu munsi tunywera ku gikombe cyiwe, igikombe cy'abadayimoni barakiyanganye mu izina rya Yesu. Vuga ngo ndagitsinze. Haleluya, haleluya, amen. Nta gikombe cy'abadayimoni twebwe abana b'Imana tunywerako abanamba. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Kandi Satani ikuzimu araboshwe. Yesu nashimwe cyane. Nta nubwo azongera kubohokwa. Haleluya. Igihano cyiwe kirateguwe, ni ugupfa imyaka yose, ni ugushya imyaka yose, akagumasha. Ariko twebwe twanyweye ku gikombe cya Yesu. Imana ishimwe cyane. Amen, amen, haleluya, haleluya. Twaremeye. Turemera kunywera ku gikombe cyiwe. Rero abadayimoni tubatangarize, haleluya, baraneshejwe, nta gikombe cyabo tuzakwamako. Haleluya. Natujya bazana two kugira ngo barebe ko twotirimuka. Nagira ngo ubwire ngo bijya byose abadayimoni baguteza, ubugwayi, kwangwa n'abagenzi n'umuryango n'ibiki n'ibindi no kubura amafaranga, bijya Satani abiguteza kugira ngo arebe ko wopfa ku musaraba. Imana ishimwe cyane, kubera Satani mu ijuru arahazi, arazi ko ari ahantu heza cyane, niyo mpamvu yaguma guteza utuntu. Ariko nakuwe wamaze kunywera ku gikombe ukanywa amaraso ya Yesu, haleluya, ntabwo uzakwigera unywera ku gikombe cyabo, biragahera mu izina rya Yesu. Abandi uyu munsi baja mu bapfumu bakabaca indasago, bakabaha amaraso y'ibikoko, haleluya, bakabaha amaraso y'ibikoko bitandukanye, bakabaca indasago ku mubiri, bakabinjizamo ibindi bitero. Ariko tweho iyo tugwaye turaza tugapfukama ngo amaraso ya Yesu ngo ndagomba nkize. Haleluya, amen. Abandi baja kubabatiza bakabatwara mu ijoro, ngo bakabatwara mu myonga, bakaja kubakorera kw'ibindi bintu. Ariko tweho turagenda tukabatizwa mu mazi menshi, tukabatizwa n'abakozi b'Imana babitoranijwe na Yesu yabasize. Yesu avuga ngo ndagiye, haleluya, ngo ariko simbasize mwenyene, ngo nimwampamagara, ngo kandi nzagaruka kubana namwe, ngo ngiye kubategurira hera, ngo niho namwe nzabajana. Haleluya. Hari ibyiza hano mu isi tugomba kubamo, ariko nagenda kubwira ngo hari n'ibindi byiza Imana yaduteguriye na Yesu mu ijuru, tuzakwibera mu bwami bw'ijuru. Imana ishimwe cyane. Muzamura icyubahiro, zamura, zamura, tugiye kuzakwizamukira, tuzagenda twakaka, ngo tuzaba dusa nk'inyenyeri. Imana ishimwe cyane, tuzakwaka nk'inyenyeri, uzaba wakaka, ngo nta nzara, nta nyota, nta kugenda gusa, nta kwiganyira. Nshuti mwene data, rwanira agakiza kawe, kagwanire, kagwanire, haleluya, ukagwanire, ntihagire umuntu akagutesha. Imana ishimwe cyane. Amafeza n'inzahabu ni ibyawe, ni ibyanje. Amen, amen. Ariko kandi hariho n'ibindi juru tuzakwiberamo. Haleluya. Imana izaguhe kugerayo. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Tuze twibere mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Amen, amen. Kandi ijuru turitegura tukiri mu isi, tucyambaye umubiri. Nta muntu azategura ijuru yamaze gupfa. Rero mwebwe muriko murasenga uyu munsi, mwebwe Imana ihaye imbaraga zo kunesha abadayimoni bari bakumenyereye. Haleluya. Ni twebwe tuzabayo mu ijuru. Imana ibahezagire cyane, kandi Imana ibagirire neza. Imana ibahezagire, Imana ibubake ubugira kandi, Imana ikubake, Imana igushiremo imbaraga zayo, Imana iguhezagire. Amen. Imana iguheke ku mugongo. Haleluya. Abantu bifuza guhekwa ku mugongo w'Imana bariho. Haleluya. Imana ibaheke mwese. Haleluya. Uyu munsi turi mu munsi wo guhekwa n'Imana. Amen. Ni igihe cyo guhekwa n'Imana. Iyo Imana iguhetse ukagenda gusaba akazi kubera uri ku mugongo w'Imana, bahita bavuga ngo ni ukakire. Haleluya. Aho ugeze hose bihita bisobanuka ukinjira. Yesu nashimwe cyane. Ahantu bitari bikunda ko mwinjira, uyu munsi muhinjire. Haleluya. Uyu munsi uhinjire. Haleluya. Oya, uyu munsi tugirane, tuhinjire mu izina rya Yesu. Amen. Imana ishingura uburimbi bari bagushingiye ngo ntuze winjire hajya ahantu, ariko uhinjire mu izina rya Yesu. Aho Imana yaguteguriye umugisha, ndakwipfurije kuhinjira. Imana ibahezagire cyane. Yesu nashimwe cyane. Amen, amen. Imana ibongere umugisha. Turashimye umukozi w'Imana pasiteri yadutumiye, aradukunda cyane, nanjye ndamukunda cyane. Yesu nashimwe cyane. Namwebwe mwese mwemeye ko dusangira ijambo ry'Imana, ndabakunda, kandi iby'Imana yavuganye namwe bisohore mu gihe gito. Amen, amen. Kandi bigiye gusohoka mu gihe gito, kubera Imana yabahaye ayandi masaha abadayimoni batamenyereye. yo gusengeramo. Amen, haleluya. Mana bahezagire cyane. Rero amajambo Uwiteka yasize ku mutima wanjye, turasubije porogaramu. Imana ibaheze.